Mu isi nta kibabaza nko kubura uwo wakundaga, birushaho gushengura umutima iyo ari umubyeyi ubuze. Ubuzima burahinduka ndetse icyuho cye gihoraho iteka. Nk'uko ndi umwanditsi, umuvandimwe umwe yansabye kwandika ibaruwa twandikira umubyeyi we watuvuyemo. Uyu munsi nifuje kuyibasangiza kuko nanjye iyi tariki nayiburiyeho umubyeyi. Aya magambo ntagire uwo agusha kubw'imyizerere ye, gusa hari ubwo biba ngombwa ko umuntu asohora amarangamutima ye ngo abashe kururutsa umutima. Iyi baruwa ndayigutuye wowe wabuze umubyeyi, ndayigutuye wowe wirera, ndayigutuye wowe utamenye uwakwibarutse. Uyu munsi ndaguhumurije nkubwira ngo komera, hari impamvu uriho kandi ntabwo uri impanuka. Imfubyi mwese muhumure, ntabwo muri mwenyine. Umutwe w'iyi baruwa uragira uti: umutima ukumbuye indamutso ku mubyeyi watwibarutse. Ma wiriwe, ni umwana wawe, imfura wasize, wa wundi wasigiye inshingano. Umbabarire kuvuga ntya, ntacyo ngushinja mubyeyi kuko ibikwiriye warabikoze, nawe nta yandi mahitamo wari ufite, yaba wari ubifitiye ubushobozi ntiwari kugenda. Mama ndagukumbuye, mama ndumva nshaka kukuganiriza, umbabarire ahari nari ntangiye nabi, iyi yari indamutso. Mubyeyi nizeye ko aho uri utuje, ahari ntufite uburyo bwo kumpangayikira ubu, gusa tekana narakomeye. Niwe wankundaga kurenza abandi, niwe wandwaniriraga ukiyibagirwa, niwe wampaga ibyawe byose ukisiga. Mama ni wowe ntwari ya mbere mu buzima bwanjye, wisigaga ubusa ngo nezerwe, uri uwa mbere kandi nta n'uzakundutira iteka. Mu igeno ry'ubuzima wari warahawe, igihe gito wamaze ku isi, ibyo wakoze byose byari uguharanira umunezero w'abawe kandi wabigezeho. Waduhaye impanuro nziza, uduha umuco ndetse n'indangagaciro tukigenderaho na n'ubu. Mama sinahinyuza Imana ngo wagiye imburagihe, sinanakurenganya ngo waransize, nubwo byanshenguye umutima. Ruhuka, nicyo cyari igihe cyawe, kandi tekana ubu twarakuze. Ukimara kugenda rero nagiye mu mwanya wawe, nabaye umubyeyi ndirera ndera n'abandi, ba bato bose wansigiye nabitayeho uko nshoboye, ubu nabo barakuze. Nubwo byari bigoye, Umuremyi ntiyadusize, yaciye inzira tubaho. Mama ntibyabura kugukumbura, ntibyabura kugutekereza, ntibyabura kwiheba, ndetse n'amajoro y'amarira abaho cyane. Ni kenshi ngukenera, ni henshi mbona icyuho cyawe, ariko aho wagejeje ni ukuri ndahagushimira. Warakoze kwitanga ku bwanjye, warakoze gufatanya n'Imana mu kundema, kuko iyo utemera kuba umuyoboro sinari kuba uwo ndi we none. Ma, indangagaciro wansigiye nizo ngenderaho kandi ziramfasha cyane. Mpora mparanira kuguhesha ishema. Nubwo nkosa rimwe na rimwe mubyeyi, intego yanjye ni ukukunezeza. Ndifuza kuba intwari nkawe, ndifuza gukunda nkawe, Ndifuza kwandika izina ryawe ku isi, nubwo tutakubona, urahari kuko twe turiho. Sinifuzaga kukurambira cyangwa ngo mvuge byinshi mama, nari nje kugusuhuza no kukubwira ko ukumbuwe. Twese tumeze neza, kubaho utari biragoye ariko byarashobotse kubwo kwihangana twakwigiyeho. Ntuzazima kandi n'abadukomokaho bose bazakumenya. Komera ntwari y'imitima yacu, komera mubyeyi twagabiwe n'ijuru, maraso dukomokaho, umuco twasigiwe, burere ngendana, sura nambaye, uwo nkumbuye nzirikana iteka. Sinjye uzarota twicaranye ngo nkubwire neza birambuye uko isi yasaga udahari. Mu gihe ntegereje uwo munsi, reka mpumurizwe no kukwifuriza kuruhukira mu mahoro. Ibitotsi byiza shema ryacu, ndagukunda mama, kandi twese turagukumbuye.